garukiraho kuko ndaje nje gukubita icyaha na nyiracyo. Lezevo nekuta lezevo nezevo netoka. Aravuze ngo nukuri ageze mu ngo zanyu aje gukubita icyaha n'igisa nacyo. Ni kuwiteka avuganye namwe. Aravuze ngo nimugarukiraho yemwe mw'abakobwa mwe, yemwe mw'abasore mwe, nimugarukiraho ati kuko nteje ibyago n'amakuba ku buzima bwawe. Yerezevo no haravuze ngo nimugarukiraho dore ibyorezo biraje kandi bibagezeho. Nimwihane muve mu byaha kuko ndi Uwiteka Imana. Nimwihane muve mu byaha, nimwihane muve mu byo murimo, mwihane muve mu businzi n'ubusambanyi kuko Yesu araje. Toka lazevone kuta. Yesu araje aje guhemba no guhana. Muve mu magambo, muve mu bugome, muve mu bugambanyi kuko Yesu aravuze ngo araje aje guhemba no ene kuta bifo, aje guhemba ndetse no guhana. Ni kuwiteka avuganye nutse aje gukubita icyaha n'igisa nacyo kuko Uwiteka nikavuze. Aravuze ngo aje guhana. Yemwe bakobwa mu nyumva, yemwe basare mu nyumva, yemwe bagabo mugereka ingo kusindi. Iretoka rebofaya. Aravuze ngo aramanutse, aravuze ngo aramanutse, aravuze ngo inkoni ye imanukanye uburakari. Aravuze ngo aje guhemba no guha. Reretore bofika arazevo nene dosifone kutaya arazevone sifo. Aravuze ngo nimugarukira bitumuntu mvugira n'umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo. Mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukanamwo. Mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we, ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukanamwo. Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye, ashaka kunyihebesha byanumbira mw'ijuru. Ndebayo Umukiza wanjye wabikuyeho byose, kera yaramongereye nuko sinzarimbuka. Uwiteka umucamanza ambonyeho amaraso, nancira urubanza rubi anyita ukiranutse. Yarancunguye ngo mbuwe niko kunyishingira, ubwadapfa singipfuye njye na Yesu turumwe. Yarancunguye ngo mbuwe niko kunyishingira, ubwadapfa singipfuye njye na Yesu turumwe. Imana ishimwe. Mw'ijuru imbere y'Imana dufite umuntu tuvugira. Haleluya. Imana ishimwe. Turagushimiye Mana yacu, tugushimiye kuko uri Imana nziza, tugushimiye ko uri umukozi w'umuhanga. Izina rye nirishimwe kandi rihimbazwe muri iki gitondo.
uri Imana ifite imbaraga n'ubutware, Uwiteka ushoboye byose, kuko nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Izina ryawe nirishimwe kandi izina rye rihabwa icyubahiro. Mwami Imana yacu rero, twongeye kubyuka turi bazima muri iki gitondo. Izina ryawe nirishirwe hejuru. Waturindiye imiryango, warinze abana bacu, warinze abatware bacu. Izina ryawe nirishimwe Uwiteka Imana, uhabwa icyubahiro rero. Urakoze Uwiteka Imana Nyiringabo, ngo ngwino ubane natwe, ngwino tugirire neza gahunda zose zigiye gukorerwa ngaha. Reka rwose uyobora kuko uri Imana. Urakoze dusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe muri iki gitondo. Tugiye kurebera hamwe ijambo ry'Imana riri kwa Matayo ibice 5. Tugeze ku murongo wa 6. Imana ishimwe. Haravuga ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura, kuko aribo bazahozwa. Hahirwa abarwaneza, kuko aribo bazahabwa isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazahazwa. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Imana ishimwe. Hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Abaduteze amatwi batumva ijambo ry'Imana ratubwiye ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, ngo kuko aribo bazabona Imana. Imana yacu itugire neza. Waba ufite ubukene bwo mu buryo bw'umwuka, yaba n'ubw'inzara, ibyo byose ukaba bifite. Ariko ikintu Imana iri kudusaba nuko twashaka ubutunzi bw'umwuka wera, tugashaka ubutunzi bw'umwuka wera, atari ubutunzi bw'ibyo mu isi, atari ubutunzi bw'ibyo kurya cyangwa ibyo kwambara, ahubwo tugakenera ubutunzi bw'umwuka wera. Imana yacu tugirire neza. Wowe waba uhirwa, waba ufite ubutunzi bwo mu mwuka wera. Ufite ubutunzi bwo mu mwuka wera arahirwa, niko ijambo ry'Imana ari kutubwira. Haleluya. Haneta before Genesis 4. Imana yacu tugirire neza. Jambo ry'Imana tubwiye ngo nidushaka ubutunzi bwo gutunga umwuka wera, kuko umwuka wera niwe uzadutunga igihe kirekire. Waba ufite ibyo mu isi, ubutunzi bwo mu isi, ukaba ufite ibyo kurya, ukaba ufite ibyo kwambara, ukaba ufite n'indi mitungo yindi, ariko ibyo ngibyo ntago ari byo bihagije muri isi turimo. Imana itugirire neza. Hakenewe umwuka wera. Henesifo nekutahazevo. Imana yacu itugirire neza. Muze dusaba umwuka wera. Arangije ageze ahangaha ku murongo wa 5 avuga ngo hahirwa abarwaneza, kuko aribo bazahabwa isi. Haleluya. Imana yacu itugire neza. Ese muri iyi minsi uri kugira neza ubikuye ku mutima? Imana yacu idufashe. Ese muri iyi minsi waba uri kugira neza urekuye, cyangwa se uri kugira neza uvuga ngo reka muhe amva imbere, reka mwambika amva imbere? Ibyo ngibyo ntago ari byo Imana ishaka. Kora neza ubikuye ku mutima, wambika umuntu ubikuye ku mutima, ugaburira umuntu ubikuye ku mutima. Hanala sibone kuta zevone kuwa hasivo enesevo. Imana yacu tugirire neza. Jambo ry'Imana yavuze ngo hahirwa abarwaneza. Ese muri iyi minsi uri kubigenza ute? Ese muri iyi minsi ntabwo uri kubikora ujugunyiye umuntu? Ese muri iyi minsi ntabwo uri kubikora kugira ngo umuntu akuve imbere? Enesevo arasikuta enevo. Ntabwo ariko Imana ibishaka. Niba wabikoraga gutyo garukiraho. Ugira umutima mwiza, ufate umugisha uha umuntu ukuye ku mutima. Imana yacu tugirire neza. Nugaburira umuntu umugabura uvuga ati Imana uyu muntu ndamugaburiye kandi mbikoze mbikunze, ibyo ngibyo uzabigororerwa. Helasebone kuta nezevo wirezevone kuta hazivo. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Jambo ry'Imana yavuga ngo gira neza ugeze wigendere, kuko ibyo ngibyo uzabigororerwa. Kandi ubikora ubikunze. Wigera imbere ngo uvuga ngo ariko biriya mbikoreye iki? Bikora ubikunze, bikore bikuvuye ku mutima, nawe ibyo ngibyo uzabihemberwa. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Hahirwa abarwaneza, kuko aribo bazaragwa isi. Imana itugirire neza. Umurongo wa 6 urimo kutubwira ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, ngo kuko aribo bazahazwa. Haleluya. Ese muri iyi minsi
ufite inzara n'inyota byo gukiranuka? Ese muri iyi minsi uri gukora icyaha kikagukomanga ukumva ko waca bugufi imbere y'Imana, Imana ikakubabarira? Imana yacu idufashe. Garukiraho, ugira umutima uciye bugufi, ugira umutima umenetse, uciye bugufi imbere y'Imana, uvuga ngo data, ibi nakoze ntabwo byari bikwiriye, Yesu mbabarira, amaraso yawe ambonekeho, inetokane bofa nezevo unekuta, ugira inzara n'inyota byo gukiranuka. Wumve kuko ufite inzara n'inyota byo gukiranuka, wumve uhindishijwe umutsitsi n'ijambo ry'Imana, uce bugufi Yesu akubabarire. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Tenezevo nekuta. Imana ishimwe. Garukiraho yewe muntu utarimo gukiranuka, ca bugufi wihane, kuko Yesu araje, aje guhemba, aje no guhana. Garukiraho. Henekutazevo enevonetaya, ugira umutima w'imbabazi, wumve niba hemukiye mugenzi wawe, wumve kuko ufite inzara n'inyota byo kumusaba imbabazi, nawe azagusaba imbabazi, uzimuhe. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Niba waba hari wakomerekeje, gira umutima n'imbabazi, ugenda uvuga ati rwose nagukomerekeje, burya nagukomerekeje, ariko ndagira ngo umbabarire. Ibyo nibyo Imana ishaka, ibyo nibyo Imana idusaba. Yewe muntu nyumva, yewe muntu nteze amatwi, najyaga nkubwira ngo ugarukiraho, ugira umutima wo guca bugufi, ugira umutima w'imbabazi, ubabarira baguhemukiye. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Garukiraho wihane, niko Imana ivuganye nawe. Rene tokala zevone sikuwa, niko Imana ivuganye nawe. Ese ufite inzara n'inyota byo gukiranuka? Imana yacu idufashe, Imana yacu itugirire neza. Niba waba ufite inzara n'inyota byo gukiranuka, Yesu akugirire neza, Yesu agufashe, Yesu agukomeze. Navuganaga nawe nezevone kutazomene, wewe wanze kubabarira, imiryango yaragucumuje ntiwayibabarira, umugabo yaragucumuje ntiwamubabarira, abavandimwe baragucumuje ntiwababarira, ariko Yesu ari kuvuga ngo garukiraho, ugira umutima w'imbabazi. Nekutaveshe nekuta, abaturanyi baragukomerekeje ntiwababarira, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo garukiraho, gira umutima w'imbabazi. Niko Uwiteka avugana nawe. Rezevo nekuta hanezevo. Ijambo ry'Imana niko rivuga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo gira umutima w'imbabazi, garukiraho. Niko Uwiteka avuga. Waba ufite ubukene bwo mu mutima, ukaba ufite ubukene, hari ubukene bw'inzara, hari ubukene bwo kubura umwuka wera, ibyo ngibyo byose wabisaba Yesu akabiguha. Imana yacu idufashe kandi Imana itugirire neza. Birashoboka kuko ubukene bwo mu mwuka n'ukuri waba ubukenye, ariko Yesu wamwegera akaguha imbaraga z'umwuka wera, nawe ukabasha kugira ubutunzi buturuka ku Mana. Niko ijambo ry'Imana rivugana nawe. Imana yacu idufashe kandi Imana yacu itugirire neza. Kiraho yemwe bagabo, yemwe bagore, muragereka ingo ku zindi. Haravuze ngo netoka, haravuze ngo no, haravuze ngo ibyo no, arabyanze nekuta, haravuze ngo ntago ariko byanzuwe. Ije kubababarira, ije gutanga imbabazi. Nenekuta zevono, nimugaruke. Yego Yesu, urashoboye, ufite imbaraga Yesu. Nukuri yemwe bwoko bwanjye, haravuze ngo nimwumve. Nenekuta zevo, haravuze ngo nukuri araje, ageze ku buzima bwanyu. Araje, nimutamwumvira ngo mugaruke, ageze ku buzima bwanyu. Yewe muntu usambana buri munsi, haravuze ngo aje kuguhana. Lele kuterevo, wabigize akamenyero. Ati ariko ndi Uwiteka, ati ngiye kugushira ku karubanda, ati ku buryo nezevo nekutazevo uzagarukira Imana, kuko ndi Uwiteka nje kukwereka. Ubikorera mu gwihisho. Nezevo no, ariko ndakureba.
ndakureba kwishushanya kwiyoberanya no mu nzu yanjye pikutave nezevo no aravuze ngo agushize ku mugaragaro aguhinduye icyapa niko Uwiteka avuze no agushize ku mugaragaro dore kwihana byarakunaniye ukora n'ibyaha umurimo wanjye ugasambana nkakwihorera ariko igihe kirageze ndi Uwiteka nje kugushyira ku mugaragaro nje kugushyira ku karubanda nene kuta ati ngushize ku mugaragaro ati nguhinduye icyapa ati buri wese azagusoma ati kuko ndi Uwiteka winini wazevo no ndi Uwiteka Imana ati ngushize ku karubanda ati ndi Uwiteka ati ni njye uvuganye nawe ati nutagarukiraho ati ndi Imana ati manukanye inkoni ati y'uburakari ku buzima bwawe ati kandi no ati ntawe uzagusengera ngo ukire ati kuko ndi Uwiteka ati manukanye igihano gikomeye ati ntawe uzagusengera ngo ukire ati nuramuka utihanye ati nebo ati uyu mwaka ukubereye mubi no ati uyu mwaka ukubereye mubi ati nta muntu n'umwe uzagusengera ngo ukire ati kuko ndi Uwiteka neki evone stable fire etezevone kuta ati nkavugana nawe wa mugabo we ati dere no hataba abagore ugerekeranye no so pefo no sigaho garukiraho ati no ati nguteje ibisase ati ugiye gusara no abagore no ati ntagore bose nabaguhaye jene no tunga umugore umwe ati niko byanzuye ati ndavuze ngo ngiye kuguhana by'intangarugero ati kugeza igihe uzumvira kuko ndi Uwiteka Imana yavuganye ntawe ati darubikora n'umurimo wanjye nkakwihorera ati ukabisengana nkakwihorera ati ukabihanurana nkakwihorera ati ariko ndi Uwiteka ati mbishize ku mugaragaro ati nevone stable fire ati mbishize ku mugaragaro nutihana ati kandi byihuse ati ugiye gusara no toka p4 Genesis 4 ndi Uwiteka nje kuguhana by'intangarugero ati kugeza igihe uzabyumvira ati ndi Uwiteka ati never ati n'Imana avuganaga nawe shalom murakoze Imana ibaha umugisha navuganaga n'umuntu wanze kwihana kugira ngo yihane navuganaga n'abantu banze kuva mu byaha kugira ngo bave mu byaha Imana yacu itugirire neza nimugarukiraho rero kandi Imana ibababarire muce bugufi Imana irabababarira Imana yacu itugirire neza murakoze Imana ibaho umugisha.